Akili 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 akili. Nitwa Huruma, iyi ni inkuru yanjye. Mama yarambyukije, mfata ifunguro rya mu gitondo, naho mukuru wanjye amfasha kwitegura kujya ku ishuri. Nkunda kujya ku ishuri kuko inshuti zanjye zose ziba zihari. Wabaye umunsi udasanzwe kuri njye kuko najyanye igipupe cyanjye Fluffy ngo nyereke mwarimu n'inshuti zanjye. Icyo ni cyo gihe byabereye. Nafunguye igikapu cyanjye nsanga Fluffy ntawe urimo. Narababaye cyane, ntekereza ko ntazigera mbona Fluffy. Nabuze Fluffy wanjye. Inshuti zanjye zambajije impamvu nababaye, nzibwira ko nabuze Fluffy. Twashakiye ahantu hose ariko Fluffy ntiyaboneka. Narababaye cyane. Inshuti zagerageje kumpa ikindi gipupe ariko nashakaga Fluffy. Inshuti yanjye Akiri yabwiye mwarimu ikibazo gihari. Mwarimu aravuga ati: "Twese twagufasha gushakisha Fluffy." Twashakishije ahantu hose, turebera munsi y'itapi ariko Fluffy ntawari uhari. Twarebeye inyuma y'akabati ariko Fluffy ntaho ntiyari ahari. Narababaye cyane kuko nkunda Fluffy. Inshuti zanjye ntizacitse intege. Twashakishije mu ishuri hose, nibwo twabonye Fluffy yari munsi y'intebe. Igihe naburaga Fluffy narababaye cyane, ariko narishimye. Inshuti zanjye na mwarimu bamfashije kubona Fluffy.